ntabwo nta kintu na kimwe cyankurura ku mugabo ngo ambwire ngo mfite ibi mfite ibi njye nkunda umutware wanjye na warabizi kandi mba numva ko ngomba kuzabiharanira mpaka mu gihugu cy'u Rwanda tukaba urugo rw'intangarugero ku zindi ngo zose zubatse neza twebwe twakoze ubukwe dukora ubukwe mu bintu bigoye mu bintu bikomeye by'ubukene twahuye ari umunyeshuri nanjye nkora akazi ko mu rugo urumva nta kintu na kimwe twari dufite rero njye ndamwemera mwemera uko ari nawe anyemera uko ndi atitaye ngo ndo umukozi wo mu rugo ikindi cya kabiri ntabwo n'ukuri abasore bose bamurebereho ba mbese babigire icyitegererezo njyewe rero iki kiganiro cyaranejeje cyane ndavuga ariko se ni gute umuntu aba yiga muri kaminuza akarambagiza umukozi wo mu rugo Celebs Magazine Show. Mbazaniye abatumirwa babiri bameze neza cyane babantu mukunda ya couple mukunda mwabonye ku rugendo nanjye niho nayibonye ndayishimira cyane ubwo rero nabatumiye kugira ngo dukore ikiganiro hano kuri Fafa TV Show kandi mbibutsa no gukora subscribe yego mumeze mute rero tumeze neza murashimira imana n'abantu bake mugani wa yamvugo y'imyanda yego turashimira imana rwose gusa mumeze neza cyane muraberewe cyane murakoze rero nababonye ku rugendo yego ye kwa kamana ye hanyuma ndabakunda cyane nkajya nibaza ukuntu nzababona yego nyuma rero nza guhura na sheri wawe ye abari we umpa nimero harya niko byagenze simbyibuka ye ndavuga rero ngo nzabatumira mukubatumira rero ikiganiro mwakoze cyaranejeje cyane hari ikiganiro mwakoze uvuga urugendo rw'ukuntu wamenyanye na sheri wawe urugendo rw'ukuntu mwakundanye ukuntu mwakoze ubukwe mbese muri make ya nicyo nshaka kwa kakanya tuganira yego Okay, murakoze vava Imana iguhe umugisha. Amen. Kutwakira kandi twebwe nuko bisanzwe turaba Kristo. Ni couple urabona umugore wanjye mwiza. Amen. Sacha n'ukuri. Murakoze. Imana irabeze ko ari mwiza. Ni pasu apotude. Murakoze. Cyera yagiye mbira ko tuzansondeka. Eh. Ariko ntabwo yansondeka. Urana uyatari umuzigo? Iya meze neza cyane. Wabonye umuzigo. Oya muzika mana yama. Ameze meza ni 4G. Ariko ni 5G. Murakoze cyane. Urumva ko Imana yakoze imirimo ikora ibitangaza. Ntabwo nari guhura nawe nkurikije n'igihe nari ndimo ariko reka mbanze nivuge nitwa Ferdinand Uwimpaye. Mfite umugore wanjye turwubakanye turushakanye cyangwa amaraso yanjye. Nuko turi kumwe hano dufite umwana umwe. Yego. Ibirenze kuri ibyo Imana ibaho umugisha duhana umugisha. Yego murakoze cyane nange ndanezerewe mu mutima. Amazina yanjye nitwa Kimaniza Nyishantari umutware wanjye no Imana yampaye ndamukunda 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 Imana ijye muho umugisha kuba yaranyemeye akanoranya mu bandi akanyemera rero dufite umwana w'umuhungu ibindi Imana iduhana umugisha ariko ikindi kintu nakongeraho vava wowe narakubonye ndagukunda njye nifuza ukuntu tuzahura ariko bikancanga ariko Imana nyine bifite ukuntu izahuza abantu rero ndagukunda cyane nawe Imana igumugisha ubwo rero wagiraga gutya ukajya gusenga Imana ikaguha amasezerano se narahuye se muhurira mu nzira guha nemero nagiye mu butayu se kwirwa musenga murahura nyine abantu benshi baribaza ate se kuri Fafa TV Show bari buze kwibaza ati bari abantu bamenyanye gute bahuye gute ese ni Imana yabahuje nkuko babyivugira muri make nyine nuko ni ukuvuga ngo mukumenyana nawe njyewe twamenyanye duhushwe n'umuntu ariko na mbere yuko duhuzwa n'umuntu nge najyaga gusenga Imana ikambwira umugabo ko areshya uko asa uko angana kandi koko niko
wibogare kandi gato niko yaze ikabiguhanurira ikabimbira rero bari abantu bahanura ntabwo njye mbemera ijana ku ijana urumva hari uguvuga ati si ibintu bambiye nibyo nzabibona tese ubu ntago bambeshye ubusa nyine wabyizera gute ko bishobora kubaho eh no kuvuga ngo uburyo nabyizeragamo barabimbiraga bampanurira nange nkasenga nkavuga nti niba nkiyiriza ubusa nk'iminsi nk'ibiri cyangwa nitatu nigize no kwiyiriza irindwi ari ndimo nsengera umugabo ubwo rero uko imana yabimbiraga nubundi niko umugabo namubonye niko yaje biva mu gusenga biva ku karago ese nkamwe muvuga ngo turasenga twebwe ubundi ibanga ryo gusenga ni irihe ibanga ryo gusenga ugenderaho ku buryo ujya kubona ukabona amasezerano yose arasohoye ni irihe banga ugendana ujya gusenga cyangwa se ni ikihe uguma kubwira imana hari uvuga ngo njyewe ntabwo najya gusenga imana nanywe inzoga hari uvuga ngo njye sinajya gusenga navuye gusambana hari uvuga ngo njye sinajya gusenga mfite ibibazo binibi byanze bikunze hari ibanga ugendana iyo ujya gusenga hari agakora sinajyaga numva batera ahantu twasengeraga kera ngo hari ibanga ngendana iyo ngenda ngo Yesu niwe wambonye yego nukuri nyine ibanga ugenda na uri umukobwa ukuvuga ngo urasenga imana inyemereye ubukwe imana inyemereye ubukunzi abari igihe ubundi ibanga umuntu yagakwiye kugendana kamusubirije madamu wanjye ibanga rya mbere ni ukunyura ugukuri ukizera mara kwizera ko imana ikorera igihe ubundi imana niyo yaremye igihe kandi ikorera mu gihe bivuze ngo imana kugira ngo ikore ntabwo ari twe tuyitegeka ahubwo urizera iyo wizeye imana uko ishobora byose nayikwereka ko ishobora byose ariko abantu bayizera ugasanga yizera nk'uwizera nyirasenge n'ubundi uko yabona ukuntu nyirasenge yamwizeye akamubeshya akabatapo nubundi n'imana izambere uko imana kutubwira ibyo mu kirokore cyishe ubundi uragenda ugahura n'umukobwa ukavata ariko uriya mukobwa ni mwiza reka mwake nimero utitaye naho avuye kuko ntabwo abantu twese tuzagenda ngo tujye mu rusengero ngo tuje kwaka iki kwaka imana bagabo kandi ubwo mwahurira mu isoko ariko byanze bikunze hari igihe ugerayo ukavata uriya mukobwa ni mwiza ndamwaka nimero ubwo rero ntabwo wagendera ngo mpaka imana imbwire itinze se kukubwira icyo kintu reka nkivugaho vava ntabwo ari ngombwa ngo utegereze ngo imana yarambwiye yaduhaye ubwenge sibyo ariko twebwe ibitubwira ikintu twakoraga ubundi twarasengaga ariko ndangije ninge wateye intambwe mbwira umumama twari twarahuriye ku musozi aho bita Kanyarira ndamubwira ati wampaye nta mukobwa muziranye ufite umutima mwiza nari nzi ko imana ikorera mu bantu rumva bava imana yagukoreramo undi musore ukanda ukamuza n'inshuti yawe rumva imana yakorera no mu bandi bantu nubwo rero nagize ubushake n'abatire ndangira kubera ko nta kazi nari mfite nuko ikintu yakoze we yagiye kuwa mbere aranyanga ngo ntabwo nabana n'umushomeri gutyo gutyo urabizi ko abakobwa benshi ariko bavuga ariko uyu nguyu ikintu we yakoze nyuma ageze nko ku bakobwa bagera ku icumi arambwira ati ndamubuze ariko mfite umukobwa wanjye kumbe bakaba barabanye mu rugo amurera nk'umwana we yego urumva ndavuga ati se wamumaye ubundi kare kose twese ntabwo ari munyange nibwo rero yahise avuga ese ko wari ufite ikibazo cy'uko bakwanga bari kukwangira iki ariko vava wari umukene nta kintu afite umukene se urukundo ntabwo utekereza ngo umusore ngo ni umukene upfa kuba wamukunda nta mugahura mukagira gute mugashakisha yego none se kugira ngo wenda nshobora kuba mbyemera wenda nkiyaminiye nka tereta sibyo nk'uko wabivugaga ariko se abakobwa ko wese aba afite ibyifuzo bye by'umusore uzamurongora none wajya umurataho ngo warasenze kereka nanone usanze ari mu mwuka w'imana imana yaramusanze nta muntu ngo ahita akwemerera aha turabimenye neza rero ko habayeho rata umuranga habayeho umuranga rero n'abakobwa bose bakomeze bagire umuranga reka rero tugume tubibutse ko hari ubusitani bwiza cyane ahantu Samugakire yafunguye ari kujya akorera nyaboneka unyarukireyo n'umukunzi wawe rwose uraza gusanga ibintu bimeze neza cyane uhanyarukire musoke musangire agafanta kandi noneho rero abantu benshi basanzwe bazi Samu bamumenyereye kuri cano yiwe akoreraho araza kuza gushyiraho ne nimero ntago yigeze ngewe ampa uburenganzira bwo gutanga nimero ariko ni ahantu heza cyane hameze neza cyane
rero tukomeze tuganire ku bantu bari gukora divorce mwebwe murakundanye murabana mubona ko mumeze neza cyane ese iyo mubonye divorce hari umu mama uherutse kwifata akora ikiganiro avuga ko yatandukanye n'umugabo we nje wambibonye ngira ubwoba cyane ntangira gutukuri ya mugabo ntari ko se umuntu afata amaraso y'abana batatu bose abajugunye ajyana n'umukobwa ngo nuko biganye muri kuko umudamu we yavuze ko uwo mukobwa ngo bari bariganye muri primaire yego ubwo rero ntangira kumutuka cyane ntangira no kumugaya mu mutima ndavuga nti nta umuntu ubwe nta mubyeyi umurimo nyuma rero reka nze kubona hari inshuti ya zanje Rayira Wizisho ndetse na Sandrina wo kugasara bone bakoze ikiganiro ngo umugabo yaragarutse numva ndumiwe rero mwebwe iyo mwabonye nka kiriya kiganiro mwumva namwe mwakora izo nkuru za pranka se mwumva si yari divorce y'ukuri yabayeho wenda zirani pranka mwebwe muvuga gute kuri ayo madivorce ku bantu bakundana nk'uko bagatandukana mwe mubivuga hiki ngewe icyo nabivugaho nuko bidakwiriye ntabwo ngewe ibintu bya prank ubundi sinyemera bira no gukina mu mitwe y'abantu kandi nta n'umukristo ari gukora inkuru zitabaho z'ibinyoma yego hari umukristo usansimiriza ikinyoma ngo yamamaze ikinyoma ngo nta mukristo ngo birabikwiriye prank sinyemera sinyemera kandi nabo nzigera nyemera aha izo ntabwo muri couple yacu zigera izo ni prank noneho ku bantu batandukanye rero ku bantu batandukana ukabona umuntu yatandukanye nundi ubivuga hiki uravuga ate se mana uzamfashe ngewe uravuga ate se mana nange bibaye nta kibazo wowe ubivuga hiki bava urugo rukomezwa n'Imana amena ubundi iyo ugeze mu rugo ntukavuga ngo byararangiye wasenye isaha ku isaha kuko uduhiga ni satani aratugenza agenza ingo zose niyo mpamvu nshaka kukubwira ngo iki abasenyutse si uko barangaye ahubwo biterwa n'impamvu nyinshi ahubwo urugo bisanga umugore yihangane n'umugabo bihangane mugiye kwihangana bikunaniye rero nibwo iyo kwihangana bikunaniye ujya gusenga Imana ikagwa mwese ikaba kwihangana kuko niyo yabahuje yamuba ku rugo iyo rero iyo mudasenze mwita mukora gutandukana niho havuye ibintu bya ahubwo hari abavuga ngo biterwa n'umururumba ugasanga umugabo ngo hari umudamu abonye w'umupfakazi ufite imodoka n'igipangu akavuga ati ngiye ubwo ntabyo mfite reka nti wa mugore musange abandi bakavuga ngo hari ubwo ufite umugore nyine mwiza nk'uku ugasanga nk'abantu bo hanze ba desipara baramubonye baramuhamagaye bamwemereye iyo modoka akabaragiye mbese bavuga ko biterwa n'umururumba w'uko hari aho babonye hari byinshi bavuga ko aricyo kintu gituma divorce iba akeshi na keshi ese reka mbaze umutware wawe ntihagize umumama umubwira ati ngwino nguhe imodoka ari uriya mugore kuba ari mwiza mwihoreze twigendere ese wagenda aho ngaho imodoka zimeze neza hari n'igipangu akakubwira ati tugende ninjye mubajije imodoka ariko bava urugo ntabwo rwubakagwa n'ibintu ufite kakugenzura aho ugiye hose nyine akagufata nk'inganzwa yeye nagumana uyu wanjye Imana yampaye kuko niwe unyubaha kandi aranze twakenye aranze twa tutakenye arabizi urugo umva dusangira duke dufite reka tubaze na seri wawe rero umugabo aturutse hanze ni boga aravuze ngiye mfite imodoka mfite hoteli nziza uriya mugabo musige uze tugende mbese uba wumva wagenda uravuga ati umugabo wanjye ndamukunda ndamukomeraho sinagenda mbese wowe ubitekereza gute ngiye ni ukuvuga ngo mbaye natekereza kugenda ntabwo njye naba narabanye nawe kuko twebwe twakoze ubukwe dukora ubukwe mu bintu bigoye mu bintu bikomeye by'ubukene twahuye ari umunyeshuri nanjye nkora akazi ko mu rugo urumva nta kintu kimwe twari dufite rero njye ndamwemera mwemera uko ari nawe anyemera uko ndi atitaye ngo ndi umukozi wo mu rugo ikindi cya kabiri ntabwo nukuri abasore bose bamurebereho mbese babigire icyitegererezo njyewe rero iki kiganiro cyaranejeje cyane ndavuga ariko se ni gute umuntu aba yiga muri kaminuza akarambagiza umukozi wo mu rugo ye ntariko nawe ni mwiza ntibirashoboka nawe kuko yaba yaramubengutse kubera ko ari mwiza ntabwo ari kenshi bikunda kubaho kubona umukozi wo mu rugo yashakanye n'umuntu wize kaminuza arangiza afite abo biganye arangiza afite abakeneye bafite akazi ariko aravuga ati reka mbane n'uriya ndaborwa n'umutima w'imana ngendere ku rukundo rero ni ukuvuga ngo icyo nari nshatse kuvuga ntabwo nta kintu na kimwe cyankurura
ku mugabo ngo ambwire ngo mfite ibi mfite ibi nge nkunda umutware wanje na warabizi kandi mba numva ko ngomba kuzabiharanira mpaka mu gihugu cy'u Rwanda tukaba urugo rw'intanga rugero kuzindi ngo zose zubatse neza no hanze tuzajya no hanze twese tukabi intanga rugero mu bandi mugomba kujayo igikuru mbese n'ubuzima rero njya mbona abantu babana nkabona bongiye batandukanye mbese nkumva birambabaje cyane nkavuga se mana koko nta baba barabanye utabahuje ese bibari ibiki rero ugasanga muri imisi umugore arajya ku mugabo akavuga ati mpaka dusature ejo ngende nshaka undi mbese ugasanga divorce ziri kuba hato na hatari ku abantu ugasanga barahanganye kandi bigeze gukundana umwe ari sheri undi ari shuri ariko nukuvuga ngo vava nukuvuga ngo hariho n'igihe bakundana bagakundana mu buryo bwa business ugakunda umuntu ufite ibintu mukurikiyeho njye ni kintu nabwira abasore n'abakobwa badukurikiye ntugakunda umuntu ufite ibyo mukurikiyeho kuko iyo ugiye niyo hashira amezi n'atatu bya bindi ukurikiye niba ari amamodoka niba ari amazu hari igihe bihita birangira niba ari amafaranga akarangira yamara kurangira kuko ari byo wagiye kuko ari byo wagiye ukurikiye ukamuta ukagenda ugashaka ufite ugahora muri urwo rero ntabwo biba ari byiza yuko wakunda umuntu ufite ibyo mukurikiyeho kuko iyo birangiye urukundo rurangirira aho ngaho ukajya ntimwigize munamenya rero ntabwo biba ari byiza rero n'abandi bamama bose bajye babitekerezaho iyo ufite ubuzima imana ikagutiza ubuzima ukaba ugihumeka ugikoresha ukuri yego ukoresha ukuri uvuga ati mana ndashaka umugabo ufite iyo nzu cyangwa se nshaka urukundo urwo rukundo rero ni ruguha rutavangiye urubungabunge nk'uko yaruguhaye ibintu byo kuba rero nabaye hanagiye aho yagiye muri Amerika uyu yagiye hehe ntabwo abantu bose bagenewe gushaka Amerika ushaka no gushaka nk'uko ikaguhamagara yo nyuma yego ubwo rero mujye munyurwa nuko muri hari ijambo nyakwa Perezida wa Repubulika yigeze kuvuga aravuga ngo buri muntu wese ngo abe ku rugero rwe ntihagire uwifuza ubuzima bwa mugenzi yego mbese buri wese anyurwe nuko anyurwe nukwari ubwo rero nk'ingo zo muri iminsi ngewe ziba zanteye ubwoba cyane nkareba nkabona urashatse umwaka umwe mukoze divorce urashatse imyaka ibiri muratandukanye nyine bagenda bavuga ngo tugiye kubaka urugo bazi icyo bagiye gukora kuko ntago ujyaho ukajya mu rutamana mu mugabo wamara kubona wa mugabo ugatangira jo kwifuza ibyo mugenzi wawe afite kandi habaho gukora buryo ushakanye n'umugabo wo murakora mugahuriza hamwe niba yabonye ibyo bitanu nimba wabonye bibiri ukazana mugahuriza hamwe hanyuma mukagira icyo mugeraho ubwo rero ntago divorce ariyo izi imbere kandi nyaboneka umuntu urebera ku cy'abandi rwose urasigaye umugisha bajya bavuga ngo umugisha w'ihene ngo si wowe rwose cyane oya nibyo ubwo rero barabe maso hanyuma rero batazatwara ibyo satani yajugunye rero mana ndabakunda cyane gishuti yanyu iyi ni cano yanjye ya Vava TV show abafana banjye mbateguriye indirimbo zigera muri ebyiri z'amatora indirimbo tuzakorera amashusho ku isabato ubwo rero nyaboneka muzabe muri hafi cyane tugume kubatamo mugenda mukora subscribe kubatamo hanyuma rero bajugunyemo baba hanyuma rero uyu muryango wacu twakoranaga ikiganiro dutekereza ku ngo zikora divorce muri iyi minsi dutekereza ku nkundo zidafashe yego rero wowe uri umusore ukavuga ngo narize ntago ari ngombwa ngo ubane n'uwize gusa hari n'ubwo wakunda umukobwa utarize kandi ukamubwiza ukuri mukabana rero icyo dusabye ni ukuri muri byose mugane wa muzehe ibyo mukora mujye mubikora neza kandi mu binose nibyo nibyo abantu bajya bakora umurimo unoze para kukora ibici abantu ikibi cyabo ni ukutubahana ubundi abanyarwanda cyangwa abantu umuntu uwo ari we wese ikibi ni ikinyoma ntabwo twubahana ntabwo buriya vava abantu bakubaha batewe bafite n'inyungu wenda bakavuga ngo nubahavava kubera inyungu mushakamo rero tureke kuryaryana cyangwa ngo tugirane ibinyoma ahubwo bagakwiye kugira ute bagakwiye guhana agaciro vava nkamuha agaciro kuko ari umuntu vava wowe ubwawe
ushobora kutagira amafaranga uma ariko kamuza n'umuntu umpumugisha wanje n'icyo bundi bisobanuye rero nta muntu udafite umumaro kuri iyi si agihume ku mwuka w'abazima umuntu wese afite umumaro rero na tureke kurebana inyungu zigaragara ahubwo turebe ngo umuntu niba muri inshuti nk'ubu ngubu wamenyanye na madame wanje muri inshuti ushobora kutamuha amafaranga ariko ukamuhuza n'undi muntu umugiriraho umugisha umuha icyo akeneye amperutse kubana ikiganiro none wambona ikiganiro cy'umumama ufite indango ya meza arindwi uba mu ishyamba noneho uwo mama mbona ngo bamusohoye mu nzu ngo yakoraga akazi ko mu rugo umuntu ngo umuteye indango aramucika ajya kuba mu ishyamba niba arimo Kigali akajya ba muri iryo shyamba hanyuma nza kubona mbona umuntu wamukoresheje ikiganiro mbibona kuri YouTube yego noneho mpita nyoherereza umubyeyi uba hanzwe tumaze iminsi tuvugana akambwira ati njye nkunda gufasha umuryango wanjye nabubakiye amazu ndamubwira ntese uko ukunda gufasha uyu muntu kwari mu buzima burenze bwa vava hano akaba mu ishyamba nta kuntu wamuha nibyo bihumbi n'ijana cyangwa se n'ibihumbi mirongo itanu akareba ko yava muri rya shyamba yego ndakomeza nzamura ku kindi kiganiro cyo hepfo mbona ngo yabonye aho kuba hanyuma rero mukorera ubuvugizi arambwira ati noneho rero ubwo uvuga ko ashobora kuba yacuruza ibyo birayi yacuruza izo nyanya yacuruza izo mbuto uzanshakire nimero z'uwo mubyeyi wakoze wamukoresheje ikiganiro hanyuma tube twaganira mbe namuhereza icyo gishoro yego hanyuma rero nibaza ukuntu uwo mumama nzamubona sinzi ukuntu narebye kuri titire nsanga hari ahantu hari handitse ngo wa mumama ngo wagiye ngo kuba ngo mu ishyamba Imana ngo yamufashije ngo yabonye aho kuba mbona hariho nimero mbonye hariho nimero ndazihamagara numva n'umugabo witabye ndamubwira ntese uri kameramani wakoresheje uyu muntu ikiganiro arambwira ati ntago ndi kameramani ndi umugabo uwo mugore wamukoresheje ikiganiro yego ubwo rero arambwira ngo nimero z'umudamu araza kuzinyohereza ntarazi impango nzihereza uwo mubyeyi ariko umuntu wese uzajya ubona mwene bajya bavuga ngo abantu bajyana na Yesu gutabara abandi ubwo rero hari igihe ntayo mafaranga waba ufite ariko ukaba wabwira inshuti yawe ngo kora iki ngiki urumva kuko nimba umuntu yavuye mu rusengero mvuga ku bakobwa bagira umugisha wo kubona abantu bo hanze bakabahamagara niba umuntu avuye mu rusengero avuye gusenga byanze bikunze rero mushishikarize wa murimo n'ubundi yego mwiza imana yemera ye wimubwira ngo njyewe ngo nyoreza amafaranga ngo njye kugura inzoga ngo nyoreza amafaranga ngo nishimishe muri uburyo ahubwo mwere ku murimo imana yemeje ye ubwo rero icyo kiganiro ragikunze nshimire n'abandi bamufashije akabasha kuva muri rashyamba haraba yavuze ko hari abantu benshi babanaga nawe aho mu Kigali bagihaye ngo muri mera neza njye nabwiye Imana nti Imana uzamfashe hanyuma nzagende njye kubareba hari umuma nabonye bari bicaranye mbona warasigaye yego agahinda karangisha kandi afite umwana hari igihe rero adafite ahantu ho kuba hari igihe adafite igikoma cyo guhereza wa mwana ubwo rero ni mbese abari ibibazo abari ibibazo n'ujya ubona wariye wanywe ujya umenya ko hari umuntu ushonje n'ujya ubona wishyuye inzu y'abandi ujya umenya ko hari uwo byanze basohoye rero njyewe mba numva muri byose tugomba gushimira Imana hari igihe umuntu akora abantu bavuga ngo wenda ngo bose ni abanebwe hari igihe umuntu akora bikanga cyangwa ukabura ukurangira urumva ukabura mbese wajya no mu kazi karangira wahamagara ahandi ushakisha akazi ukakabura ariko ubutegereje ariko ubutegereje kandi ushakisha abantu bose rero nta muntu ubaho atagira vision atagira icyerekezo cy'ejo hazaza avuga ati ejo nzaba iki nubwo bimeze gute ahubwo biranga cyangwa bigatinda kuza mugani watewe nabyo birashoboka urumva bivuze ngo rero abantu tugirane ubumwe dukunda bagenzi bacu kuko niba vavada afite icyo abuze nanjye nkabibona ko hari icyo mbuze muhe ubundi njye ndi umuvugabutumwa ntibisanzwe tubwira abantu gukora ariko tukanababwira no gusenga dukundana mu rukundo kuko Imana ni urukundo kandi n'abantu basenga Imana twagakwiye gukorera mu rukundo cyangwa n'abatayisenga mujye mubona abayisilamu wenda bavuga ngo nagara abakristo bagerageza gufasha
bivuze ngo twagakwiye natwe kwiga umuco wo gufasha mu banyarwanda ariko gufasha numva utabibwiriza n'Imana ahubwo ari imirimo yawe imirimo yawe ugomba gukora kuko niyo bazakwibukira igihe uzabutakiye yego ntago wavuga ngo reka mfashe ngo kugira ngo Imana indebe neza ahubwo nawe wafasha ukabigira umwuga wawe kugira ngo hagire imirimo myiza Imana izakwibukiraho igihe usaba vava icyo navugaga no icyo navugaga nubwo ni ukukorana gukorera mu rukundo kuko Imana ikunda abantu bakundana ntabwo navuga ngo nugufasha ahubwo hari urukundo nibyo byose birahaboneka ubundi ntabwo ushobora kuvuga ngo ukunda Imana udakunda mugenzi wawe ubundi gukunda Imana egare kugira ute gukunda mugenzi wawe rero abantu twegerane mbese muri kuko umwe perezida wacu yavuga ngo ni murinde umunyarwanda ni umunyarwanda ni iki nugushyira hamwe tugakorera ahantu hamwe mu bumwe ariko mu gihe dugifite cyakwe nguri umukene bava ari kuvava uziko abanyarwanda dukize hamwe imodoka ziri mu Rwanda kuko nta muntu waje upfa gutegategana hari abantu baba badafite amatike hari abantu baguma mu rugo ariko nkaba mfite imodoka ukagenda mu muhanda umuntu akaba yaguteguka ngo kumutwara urumva ni ikibazo gikomeye hari abantu tujya tuvugana bo hanze bakambira ati vava ati rero ati naha muri Amerika imodoka ni nk'amaguru ati kuko ntiwajya mu muhanda ngo ube wabona umuntu ngo umuhere ifuti ngo akubwire ngo Imana iguhe umugisha ati rwose naha twebwe ati imodoka ni ikintu bita amaguru ati mbese ni ikintu ubona na buri wese ye ariko intanga hukarizwa nuko umuntu ataguhaye ifuti ngewe birambabaza iyo nsavye umuntu urifuta akanga kuyima birambabaza nange birambabaje Miramba baza ukagira ngo ajya kuyigura twarajyanye bava nigeze gusaba umuntu urifuti arangije arahagara ngo ngushaka iki ndambana ashaka kumara ifuta ko nani sono mushaka gutesha umutwa abantu arangije ahita atumura ivumba rage nani ndambaga ati sha Imana iraje imi yange vubaha ubwo si yakora imanuka ansiga mu muhanda aragenda sibanuye gutyo agonze gataka bakoze impanuka ntago baba babizi baje mujye mwihangana ariko hari jya bayakererewe amasaha ari kumusiga yo kujya ku kazi hari abafite imibare yabo bafite ibyo bari kwirukankamo ubwo rero no kujya umubabarira ukamureka iyo wahuye n'umugira neza aragutwara hari nabandi rero baba bafite ibyo bakora muri iyi si bafite ibyo barangamiye atashobora guhita avuga ngo reka ngire neza hari genje mbira Imana ngo mana ngo mpaye ngo igipangu ukama ngo etaje ngo najye ngenda mbaza abantu bose mu muhanda ni wariye cyangwa ibintu bitaraza umuntu atari bize abayumva yabikora cyane rero nabwo najya mva ndi umukire najya nirwa ncanye gaze bukira yo uracyanda yibona mbona ko ikwiye gucungwa neza ubwo rero hari n'igicyo gipangu wakibona ntubyibuke ntubyibuke ubwo rero buri wese abafite imihigo yiyemeje njye mu mihigo yanjye ndavuga ngo nta muntu uzambwira ko ashonje mfite icyo kumuha nk'imwimi hari n'undi rero uvuga ngo njyewe imihigo niyemeje nta muntu uzambwira ko afite abuze icumbi ngo ndi mwimi buri muntu wese afite ikintu mu mutima we yahize rero hari ubwo uhura nawe wamara guhura nawe ukabona ntabwo ukemura ikibazo atari cyo ariko njyewe nkurikije uburyo nkuzi kuko urabizi ko turi inshuti nkurikije uburyo njyewe nkuzimo niyo etaje ushobora kuyibona ukagenda ubabasa kuko njyewe ndabizi neza ndakuzi neza vava mureba hanagira umutima mwiza agira impuhwe rero wanababaza ukanabakusanya ahubwo ukabazana ukabagabura ukanabaryamisha bakaryama bagasinzira bakumva barimo neza cyane rwose rero nyaboneka nimba hari iki Imana yaguhaye nyaboneka ujye umenya ko hari uwabuze nimba washakishije wabonye warobye bigakunda ujye umenya ko hari uwarobye bikanga ubwo rero icyo mbasaba ni ukugira neza kuko ugira neza ukayisanga imbere wagira n'inabi ukayisanga yego yereka rero dusoze buri umwe wese agira icyo abwira abanyarwanda ye kandi turabakunda cyane kuri Vava TV show yego murakoze cyane ngewe ikintu nabwira abantu badukurikiye ni ukuri turabakunda cyane ni inshuti zacu ni inshuti za Vava rero turabakunda cyane Imana ijye ibahaza uburame Imana ibarinde uko bwije n'uko bukeye Imana ijye ibaha imigisha umunsi ku wundi Imana ijye ibaha imigisha rero turabakunda yego turabakunda cyane ngewe icyo navuga ni uko twe turi kupure gutya ariko
mbanje kugushimira ko wadutumiye hangaha n'agaciro kubona umuntu uvuga ngo ngwino tugezeho ibyiyumviro byawe cyangwa ubuhamya bwanyu cyangwa kuganira twungurana ibitekerezo muri ubuzima ku bwanjye nk'umukozi w'Imana icyo navuga nuko nabwira abantu ngo Yesu araje nibabe maso kandi bave mu byaha bakorera Imana ntabwo nasoza ntabivuze ibyo ngibyo n'ukuri n'inshingano zanjye ndumuvuga butumwa kandi Imana ikomeza abantu kandi icyo nifuza nuko abantu bava mu byaha tukakorera Imana tubirima neza kandi Imana ikaduha n'imigisha yo mu gakiza izo modoka ziva mu gusenga mu gusenga ubundi ukaza kuri Serini Tipak pa nyaboneka rero muhanyarukire muze mufate icyo kurya n'icyo kunywa kimeze neza cyane n'ahantu heza hameze neza harakajaride keza nyaboneka uzane n'umukunzi wawe reka rero mbasezereho ngewe na Rivava TV Show bye bye ntakagaruka tuzasubira ubuta bye.